ibyiringiro ibyiringiro byiza by'umugisha mu buzima bwawe hari ibyuzi ibyo ni impita gihe n'indagihe for igisigaye na hazaza uko bizamera ntabwo mbizi none se urashaka guhangana na hazaza nta gushidikanya nta nubwoba kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radio ijwi ry'ibyiringiro dutegereje ibyiringiro by'umugisha aribyo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo ari we mana yacu ikomeye n'umukiza abazute tuzamugire ime kurira bwiza babishize ibyiringiro by'umugisha Juti mukundwa ukurikiye radio ry'ibyiringiro ivugira Kigali kuri FM 106.4 ndagusuhuje. Ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe. Nguhaye ikaze mu kiganiro ibyiringiro by'umugisha. Uyu munsi tugiye gutangira isanganyamatsiko ivuga ku gusenga cyangwa se isengesho. Turacyari mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo. Tukaba dukomereje mu gice cya gatandatu. Mbese ni gute umuntu akwiriye gusenga? Ese umuntu akwiriye gusenga yicaye ahagaze cyangwa akwiriye gusenga apfukamye buri gihe ese ni hehe umuntu akwiriye gusengera ese isengesho rigomba kuba rireshya rite kugira ngo ribe ryuzuye ngibyo muri make ibyo tugiye kuganira muri isanganyamatsiko ndakurarikira kuba hafi inyakira amajwi yawe kugira ngo wiyumvire wo muri kumwe mu kiganiro ni Eric Ruhangara aho uri hose reka ngusabe kugira ngo tubanze twifatanye mu isengesho maze tubone gukomeza ikiganiro cyacu Uhoraho Mana ikomeye, Mana yacu Mana ishobora byose. Turagushimye cyane yuko wongeye kuduha umwanya kugira ngo tuganire ku ijambo ryawe. Turagushimye yuko uduha igihe cyiza nk'iki kugira ngo tubashe gusobanukirwa. Uyu mwanya tugiye kuganira ku buryo dukwiriye kujya tuvugana nawe mu isengesho. Ngwino twigishe uburyo bwiza bwo gusenga. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Yesu mahirwe. Yesu nubu fitu mu nezero bishi dazwa kutiza dachu guwe ivugira Kigali kuri FM 106.4 ikiganiro cyacu ni ibyiringiro by'umugisha naho isanganyamatsiko yacu iravuga ngo gusenga turasoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo mu gice cya gatandatu duhere ku murongo wa gatanu ndetse n'uwa gatandatu Yesu aravuga ngo nimusenga ntimukamere nk'iryarya kuko bakunda gusenga bahagaze mu masinagogi no mu nzira ngo abantu babarebe ndababwira ukuri yuko bamaze kugororerwa ingororano zabo Wehoho nusenga ujye winjira mu nzu ubanze kingurugi uhere kusenga so mwiherereye nuko so ureba ibyiherereye azakugororera kera mu bayuda mu rusengero rukuru rw'i Yerusalemu hamwe no mu masinagogi cyangwa se isengero ntoya zo mu migi itandukanye niho hari hamenyerewe nk'ahantu ho gusengera abatarashoboraga kujya gusengera hari ahantu hari harashyizweho bashoboraga kujya gusengera ku gasozi bagasengera mu rugo iwabo cyangwa se bagasengera ku buriri bwabo amateka avuga ko nyuma y'igihe abantu batangiye kujya basenga bahagaze abandi bagasenga bicaye bagenda mu nzira bagendera ku ndogobe cyangwa se bagasenga baryamye
kuburiri mu kuvuga ko indyarya zakundaga gusenga zihagaze mu masinagogi no mu nzira Yesu yarakomoje ku misengere y'abafarisayo yakiragiye ubusanzwe mu nzira nyabagendwa niho hakorerwaga ubucuruzi bwa buri munsi n'imirimo ya buri munsi ariko iyi saha yashyizweho yo gusenga yabaga igeze abafarisayo bakiri mu isoko bahitaga bifata neza nk'uko umuntu yifata agiye gusenga nuko mu ijwi riranguruye bagatangira gusubiramo amagambo babaga barafashe mu mutwe bakundaga gukoresha mu isengesho shuti wo nkurikiye biriya bintu rero Yesu yarabinengaga cyane niyo mpamvu yabwiye abari bamuteze amatwi ati wehoho nusenga ujye winjira mu nzu ubanze ukinguruye Yesu yabwiraga buri wese ku giti cye mu bari bamuteze amatwi ko isengesho rye ridakwiriye kuba umuhango wo kwiyerekana ko ari umuntu w'Imana cyane ahubwo ko rikwiye kuba ibanga rye n'Imana ye so mu ijuru areba ibyiherereye ibikorewe mu ibanga byose arabibona ibyo abantu badashobora kubona so mu ijuru arabibona isengesho rero rishobora kuba mu buryo bwa bucece umubyeyi witwa Gahana wari warabuze urubyaro yigeze ajya gusengera mu nzu y'Uwiteka asaba Imana ngo imuhe umwana nuko asabira mu mutima we iminwa ikanyeganyega ariko ijwi rye ntirihinguke kugeza naho umutambyi Eli atangira kumushinja ko yasinze ariko Imana yaje gusubiza ririya sengesho rya bucece imuha umwana amwita Samweli risobanurwa ngo uwasabwa Uwiteka aya magambo aboneka mu gitabo cya mbere cya Samweli mu gice cya mbere murongo wa 12 kugeza wa 20 si ngombwa rero gusenga buri gihe uranguruye ijwi ryawe cyane igihe uzi ko isengesho ryawe ari ibanga ryawe n'Imana yawe ridakwiriye kumenywa n'abandi Yesu azi ibibazo byawe Yesu aza gahinda kawe katazwi n'undi muntu wese na bya bindi ujye umubwira bucece byose burya arabyumva reka dukomeze tugeze ku murongo wa 7 n'uwa 8 namwe nimusenga ntimukavuga amagambo muyasubiramo hato na hato nk'uko abapagani bagira bibwira ko kuvuga amagambo menshi ari byo bituma bumvirwa nuko ntimugase nabo kuko so azi ibyo mukennye mutaramusaba mu kuvuga ati namwe nimusenga birerekana ko Yesu yarakomeje ingingo yari yatangiye ivuga ibyo gusenga ntabwo ari ingingo nshya yaratangiye yarakomeje ati ntimukavuga amagambo muyasubiramo hato na hato nk'uko abapagani bagira ijambo ry'umwimerere ry'ikigereki ryakoreshejwe hariya ni batologeo bisobanura kuvuga ikintu kimwe ukagenda ugisubiramo kenshi bisobanura nanone kuvuga ariko umuntu adashyira ibitekerezo kucyo arimo kuvuga ntabwo Yesu yabuzanije gusubiramo amagambo ayariyo yose igihe umuntu arimo asenga ntabwo Yesu yabuzanije kujya umuntu yongera gusabira ikintu yigeze gusabira kuko nawe Bibiliya itubwira ko ubwo yari mu gashyamba ka Getsemane aho yari kumwe na Petero na Yakobo na Yohana yagiye asubiramo isengesho yigiye imbere ho hato arasenga ati data niba bishoboka iki gikombe kindenge ariko bye kubuko jyewe nshaka ahubwo bibuko wowe ushaka aya magambo akaba yarayasenze inshuro eshatu agenda yasubiramo yaragendaga agasenga kuriya akagaruka agasanga abigishwa akongera agasubirayo agasubira muri ya magambo tuyabona muri Matayo 26 murongo wa 39 kugeza wa 44 icyo Yesu yabuzanije hariya ni ugusenga mu buryo bumwe n'ubw'abapagani basenga imana zitumva niyo mpamvu yavuze ati nk'uko abapagani bagira ahari yari arimo akomoza ku muhango nk'uwabereye ku musozi Karumeli ubwo umuhanuzi Eliya yari asabye abahanuzi b'ikigirwamana bayari ngo basenge maze iyo mana yabo yerekane ko ishoboye imanura umuriro utwika igitambo Bibiliya itubwira ko bari abahanuzi batakambiye izina rya Bayali uhereye mu gitondo ukageza ku manywa y'ihangu bavuga bati nyamu na Bayali twumve basimbukiraga hirya no hino ku gicaniro bari bubatse wabibona mu gitabo cya mbere cy'ibyo ku ngoma mu gice cya 18 murongo wa 26 hari abakristo bamwe bajya basenga mu buryo bujya gusa na buriya bwa gipagani ugasanga baramara umwanya munini basubiramo amagambo amwe batera hejuru bazenguruka hirya no hino mu nzu bakubita ibikuta by'inzu bigasa naho babwira Imana itumva nyamara Yesu yabwiye abigishwa bati ntimugase nabo kuko so azi ibyo mukennye mutaramusaba
ntabwo isengesho ribereyeho guha Imana amakuru cyangwa se information y'ibyo ishobora kuba itazi, kandi ntabwo ribereyeho kuba uburyo bwo kuyemeza gukora ibyo itashakaga gukora. Isengesho riduhuza n'Imana imenya byose, kandi rigatuma ubushake bwacu bukorana neza n'ubushake bwayo. Ntabwo rero ukeneye kumara amasaha n'amasaha mu isengesho usubiramo amagambo amwe wibwira ko ari byo bituma Imana ikumvira, kuko na mbere y'uko usenga so abaza ibyo ukeneye. Ntabwo ukeneye gusenga uvuze induru kugira ngo Imana ikunde yumve. Ntabwo ukeneye gushaka ikiboneza mvugo cyiza kugira ngo Imana ikururwe n'imvugo yawe nziza. Ntabwo ukeneye gusenga isengesho rirerire cyane rya rindi rijye rirambira aho musengana bakageza naho bibagirwa icyo barimo gukora, cyangwa se bagatangira gusinzira, cyangwa se bagatangira kwitekerereza ibindi. Kuko Petero ubwo yari agiye kurohama mu nyanja yasenze isengesho rigufi cyane mu masengesho yabayeho, kandi Yesu yahise amutabara. Turakomeje tugeze ku murongo wa 9. Nuko musenge mutya muti, reka tube duhagaze. Nyuma yo kugaya imisengere ya gipagani yo gusubiramo amagambo amwe buri gihe kandi menshi ndetse atarangira yari yariganywe n'abafarisayo, Yesu yahaye abigishwa be isengesho ry'icyitegererezo bakwiriye kureberaho. Iri sengesho rikaba rizwi ku izina ry'isengesho ry'umwami cyangwa se isengesho rya Data wa twese uri mu ijuru. Ntabwo Yesu yashakaga ko abigishwa byanze bikunze bazajya basenga buri gihe basubiramo ijambo ku ijambo riri muri ririya sengesho rye, ahubwo yagira ngo barebere ku buryo rikoze maze bamenye nabo uburyo bazajya basenga. Muri ya sengesho ry'umwami yaruhuye abantu abakiza amasengesho maremare kandi atavuye ku mutima. Abigisha b'Abayuda bari bazwi nka Barabi bateraga maze bakabigisha kuyasubiramo. Kristo yerekanye uburyo umuntu ashobora gusenga ahinnye amagambo akayavuga mu buryo bworoshye kandi busobanukiye buri wese. Ugereranyije n'amasengesho ya Kiyuda yari ariho kiriya gihe, ririya sengesho ry'umwami ryari ririmo umwuka w'Imana kandi ryari ryuzuye. Amagambo aririmo akurikiranye neza kandi agiye avuga ku bintu byose umutima w'umuntu ukenera. Nubwo Imana isubiza n'isengesho rigufi nk'iryo Petero yasenze ubwo yari agiye kurohama mu mazi maze Yesu akamukiza ako kanya, nk'uko tumaze kubibona, hari igihe biba ngombwa ko isengesho riba rirerire nk'iryo umwami Salomo yasenze ubwo yari ari mu muhango wo kumurika urusengero yubakiye Uwiteka. Iyi nkuru tuyibona mu gitabo cya mbere cy'Abami mu gice cya 8 umurongo wa 22 kugeza wa 53. Nubwo Imana isubiza n'isengesho rya bucece, hari igihe biba ngombwa ko umuntu asenga azamuye ijwi hejuru, nk'uko witwaga Barutimayo wari ufite ubumuga bwo kutabona yasenze ubwo yagira ngo Yesu atamucaho atamukijije. Gusa kuza kwa Barutimayo byari ngombwa kuko hari mu rusaku kandi kwagize umumaro kuko Yesu yahise asaba ko bamumuzanira. Inkuru ya Barutimayo tuyibona mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko mu gice cya 10:46 kugeza 52. Nubwo Yesu yari yamwumvise mbere hose, mu kuzamura ijwi rye Barutimayo yerekanye kwizera yari afite. Igihe rero wumva ufite ibintu byinshi ushaka kubwira Imana yawe, ujye uyibwira rwose kuko bifite umwanya uhagije wo kukumva. Kandi igihe wumva ufite umubabaro mwinshi ushaka gusohora mu mutima, igihe ufite ikibazo kigukomereye kandi ukabona nta wundi muntu ukwitayeho uko byari bimeze kuri Barutimayo, ukaba wumva ukeneye gusenga utere hejuru ngo Yesu akuruhure cyangwa se agire icyo agukorera, jya umutakira rwose. Ntabwo ajya yinuba isengesho rivuye ku mutima kuko ritajya rimusakuriza. Reka dusome nanone umurongo wa 9 turakomeje. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Reka nanone tube duhagaze. Mbese kwita Imana Data bisobanuye iki? Mbere na mbere muri buri sengesho hagomba kubamo kuzirikana ko turi abana ba Data wo mu ijuru. Dushobora kuba tudatunganye ku buryo twaba dukwiye kumwita Data, ariko iyo tubivuze tubikuye ku mutima atwakirana umunezero, atwakiriza ibirori nk'ibyo tubona mu mugani w'umwana w'ikirara uboneka muri Luka. Nyuma yo gusuzugura no kwangiza umutungo wa se, ubwo uriya mwana yari atahutse avuye mu mahanga, se yamwakiriye nk'umwana we ndetse amwakiriza ibirori. Iyi nkuru ye tuyibona mu butumwa bwiza bwa Luka mu gice cya 15 umurongo wa 21 kugeza 24. Kuba Imana ari Data biduhuriza hamwe nk'abakristo mu muryango mugari w'abizera
uhetuye isi yose uhuje abemera se w'umwami wacu Yesu Kristo. Hanyuma se kuvuga ngo izina ryawe ryubahwe iyo bishatse kuvuga iki? Izina ry'Imana ryubahwa mu ijuru no mu isi. Abamarayika bo mu ijuru hamwe n'abantu bo ku isi bayubaha nk'Imana, bakayiramya kandi bakayumvira. Muri iki gihe abantu nibaha agaciro cyane izina. Abantu bamwe ntibajya bita ku busobanuro bw'amazina bita abana babo. Ku gihe cya kera muri Bibiliya, izina ry'umuntu ryabaga rijyanye n'imico ye imuranga. Akenshi ababyeyi bajyaga bita umwana wabo izina bakurikije imico bifuza ko azagira. Izina ry'Imana rero rihagarariye imico yayo. Ni Imana y'imbabazi n'ibambe, itinda kurakara, ifite kugira neza kwinshi, nkuko tubisoma mu gitabo cyo kuva mu gice cya 34 umurongo wa 6. Abayuda bubahaga cyane izina ry'Imana ndetse ntibatinyuke no kurivuga. Urugero, ugasangaho kugira ngo bayite Elohim bisobanura Imana, bayitagamo kuri tsinda bakayita Adonai bisobanura Nyagasani, cyangwa se Seigneur cyangwa se Lord mu cyongereza. Izina ry'Imana rirera kandi rirubahwa kuko nayo ubwayo irera. Mbese uryubaha uko bikwiye? Mbese izina ryawe risobanuye iki? Ese rijyanye n'imico yawe? Byibazeho mu gihe tugikomeza ikiganiro cyacu. Umurongo wa 10. Ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibeho mu isi nk'uko biba mu ijuru. Mu nyigisho ze Kristo yagiye yibanda ahanini ku by'ubwami yari agiye guhanga. Muri iri sengesho rye, ubwami yararikiraga abigishwa kujya basenga basaba ko buza ntabwo ari ubwami bw'ubuntu yari yaje gutangiza ubwo yazaga mu isi bwa mbere, ahubwo yavugaga ubwami bw'icyubahiro buzatangizwa ku munsi uheruka ubwo azabagarutse. Muri make, Kristo yabwiye abigishwa be ko bakwiye kujya basenga basaba ko imperuka iza. Mu bihe byose byabayeho kuva kera, mu mitima y'abakristo nyabo hagiye haba mu biriya byiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo, ariwe Imana yacu ikomeye n'umukiza, nk'uko Pawulo yabyandikiye Tito mu gice cya 2 umurongo wa 13. Ibi byiringiro akaba ari byo byagiye bituma abakristo nyabo baharanira kubaho imibereho izira inenge. Mu kuvuga ngo ibyo ushaka bibeho, Kristo yashakaga gukomoza ku bushake bw'Imana ku bijyanye n'iyi si. Iyo imitima y'abantu yiyeguriye Kristo, icyo gihe ubushake bw'Imana buba busohoye kuri bo. Ririya sengesho rero rigamije gusaba ko iherezo ry'ingoma y'icyaha ryagera vuba, maze hagatangira ibihe byiza ubwo ubushake bw'Imana buzasohorera kuri iyi si yose, nk'uko bimeze ku yandi masi yo mu kirere cyangwa se za planete atuweho n'ibindi biremwa by'Imana aribyo abamarayika, byakomeje kuyiyoboka ntibiyigomekeho nk'uko iyi si yacu yagomye. Mbese ujya wifuza ko imperuka yagera? Cyangwa niyo bayivuze ugira ubwoba? Ese urabona isi iryoshye ku buryo washimishwa no gukomeza kuyibamo? Dukwiriye guhora twifuza ko imperuka yaza vuba kugira ngo tuve muri iyi si mbi tujye kubaho nk'abamarayika. Birakwiriye ko tuva muri iyi si ituruhije maze tukazatura mu isi nshya itazarangwamo uburwayi, itazarangwamo ubukene, itazarangwamo inzara, itazarangwamo amakimbirane, itazarangwamo urupfu n'ibindi bibi byose tubona. Tugeze ku murongo wa 11. Uduhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi. Ibi se byo bishatse kuvuga iki? Igice cya mbere cy'isengesho ry'umwami kibanda cyane ku kuzirikana ko Imana ari data, no kuzirikana imico yayo, no kuzirikana ingoma yayo ndetse n'ubushake bwayo. Naho mu gice cya kabiri cyari iri yasengesho, ikibandwaho ni ugusaba ibyo umuntu akeneye mu mibereho ye, byaba iby'umwuka cyangwa se iby'umubiri. Uriya munsi ubwo Yesu yigishaga ari iri yasengesho ry'icyitegererezo, abantu bari bamuteze amatwi bari abantu baciriritse. Benshi muri bo bari abarobyi baciye bugufi, abandi ari abahinzi, abandi ari abantu bakora imirimo y'amaboko. Abo ni bo bantu yari kumwe nabo ku musozi barimo bitegereza ikibaya cya Genezareti ndetse n'ikiyaga cy'i Galilaya. Kubona akazi kuri bo ntabwo byari byoroshye kuri benshi muri bo nyine. Imibereho yari igoranye ndetse bishoboke ko bake gusa muri bo ari bo bonyine batari barigeze bahura n'inzara cyangwa ubukene igihe kimwe cyangwa ikindi. Bamwe muri bo babaga bamaze igihe kirekire badahembwa, bafite ikibazo cy'imisoro y'agahato yari yarashyizweho na Leta y'Abaroma, ndetse bafite n'izindi ngorane zinyuranye.
nk'uko bikunze kugaragara abantu bafite ubutunzi buke mu by'isi nibo bakunze kuzirikana kwishingikiriza ku Mana kugira ngo babone ibyo bakeneye byo kubabeshaho kurusha bafite byinshi bibahagije n'ibibasagutse. Mu kubigisha rero ati mujye musaba muti uduhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi. Yesu yari arimo yigisha abantu kujya basaba Imana kubaha bwa mbere ibyangombwa bikenewe bituma babaho babasha kubaho, bwa kabiri kubaha ibyo bakeneye uwo munsi, ubwa gatatu basaba Imana kubaha ibyo bazakenera ku munsi ukurikiraho. Ntabwo bakene bonyine aribo bakwiriye kujya basenga muri buriya buryo, n'abafite byinshi by'ubu buzima nabo baba bagomba kuzirikana ko Imana ariyo itanga ubushobozi bwo kugwiza ubutunzi. Ibyo dutunze byose bituruka ku Mana. Kubw'ibyo rero mu mitima yacu hagomba guturukamo ishimwe buri gihe kubw'ineza yayo. Mu gihe hari ababwiriza butumwa benshi bakunda kwizeza abantu ko bagiye kubasengera ngo babe abakire, muri rya sengesho rye Yesu yatweretse ko icyo dukwiriye gusaba Imana atari ubukire ahubwo n'umugati wa buri munsi n'ibyo kurya bya buri munsi. Muri ibi byo kurya rero hakubiyemo ibyo kurya bisanzwe by'umubiri hamwe n'ibyo kurya by'umwuka. Hari amasengesho Imana itihutira gusubiza, muri yo harimo isengesho ryo kwigwizaho umutungo cyangwa se isengesho risaba Imana kuguha amafaranga yo kugura ivatiri nshya cyangwa se imodoka nshya. Ukwiriye kujya usaba Imana kuguha ibikubeshejeho kandi ikakugaburira ijambo ryayo buri munsi kugira ngo ubashe gukura mu bya mwuka. Tugeze ku murongo wa 12, uduharira imyenda yacu nk'uko natwe twahariye abarimo imyenda yacu. Iyi myenda se ivugwa aha ni bwoko ki? Ijambo ry'Ikigereki ryakoreshejwe hariya havuga ngo uduharire ni afiemi, risobanura gusezerera umuntu ngo agende cyangwa se kureka umuntu ngo yigendere cyangwa se kureka. Impamvu hakoreshejwe ririya jambo bishoboke ko ari ukubera ko iyo umunyabyaha yihannye ahabwa imbabazi akagenda amahoro. Iriya myenda ivugwa hariya ni imyenda yo mu buryo bw'umwuka. Muri ririya sengesho rye Yesu yagereranyije icyaha n'umwenda, hanyuma umunyabyaha we agereranywa n'umuntu urimo umwenda. Igihe cyose dukoze icyaha burya tuba turi abaryamyenda, tuba turimo Imana ideni riba rigomba kwishyurwa. Kugira ngo tubabarirwe ririya deni ryo mu buryo bw'umwuka ni ngombwa ko natwe tubabarira abaturimo amadeni. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo uduharire imyenda yacu nk'uko natwe twahariye abarimo imyenda yacu. Ibi bishatse kuvuga ko tudakwiriye kurushya twaka Imana imbabazi z'ibicumuro byacu igihe cyose tuzi ko hari umuntu waduhemukiye tutarababarira. Nubwo waguhemukiye yaba atarigeze gusaba imbabazi, usabwa kumubabarira kugira ngo nawe uzababarirwe. Ibi ariko ntibivuze ko izo mbabazi umuhaye atarigeze azisaba zikuraho ubuhemu bwe akaba umwere imbere y'Imana. Kugira ngo Imana imuhanagureho ubwo buhemu bisaba ko nawe atera intambwe akaza kugusaba imbabazi ndetse akakira na za zindi wamuhaye atazisabye. Igikorwa cyo gusaba no gutanga imbabazi ntabwo cyoroha, kijya kigora benshi, yewe n'abantu bakunda gusenga kijya kibagora bigatuma amasengesho yabo ahora ari imfabusa. Ariko Kristo ashoboza umuntu kubabarira ubuhemu bwose. Iyo umusabye kubigufashamo ubikuye ku mutima urababarira bigakunda. Tugeze ku murongo wa 13 kandi turimo turasatira umusozo. Ntuduhane mu bitwoshya ahubwo dukize umubi, kuko ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro ari ibyawe none n'iteka ryose. Amen. Mu rurimi rw'Ikigereki ijambo ibitwoshya baryise perasimos, risobanura ibishuko, bisobanura nanone ishungurwa, bigasobanura nanone ibigeragezo. Nk'uko tubisoma mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 22 umurongo wa mbere ndetse no mu gitabo cyo kuva mu gice cya 20 umurongo wa 20, Bibiliya igaragaza neza ko Imana ijya igerageza cyangwa se igasuzuma abantu, ariko nta na rimwe ijya yoshya abantu gukora icyaha. Nk'uko tubisoma mu rwandiko rwa Yakobo mu gice cya 2 umurongo wa 13, gusaba ngo ntuduhane mu bitwoshya bishobora gusobanurwa ngo ntutwemerere kujya mu bitwoshya. Uyu mugabane w'isengesho ry'umwami rimwe na rimwe abantu bajya bawumva nabi, bamwe bakumva ko ari ugusaba Imana kudukuraho ibigeragezo byose. Ntabwo Imana yigeze idusezeranya kudahura n'ibigeragezo na rimwe, ahubwo yadusezeranyije kuturinda kugwa. Nk'uko tubisoma mu butumwa bwiza bwa
bwanditswe na Yohana mu gice cya 17 umurongo wa 15. Shuti mukundwa we twahuriye ku murongo w'ibyiringiro FM 106.6 n'ibice 4 uyu munsi. Inshuro nyinshi tujya twishyira mu nzira y'ibigeragezo ubwacu. Iyo dusenze rero ngo ntuduhane mu bitwoshya ahubwo dukize umubi, biba ari uburyo bwo kwerekana ko dusezereye kunyura mu nzira twihitiyemo, maze tukaba twiyemeje kunyura mu nzira Imana duhitiyemo. Tuba dusaba Imana kuturinda kugwa mu mitego y'umubi ariwe Satani. Ubwami n'ubushobozi n'icyubahiro bivugwa hariya ni ubwami bw'ubuntu bw'Imana bukorera mu mitima y'abayoboke ba Kristo muri iki gihe. Ariko nanone iyo dusenze kuriya, tuba tugaragaza ko turarikiye ubwami bw'icyubahiro buzahishurwa ubwo Kristo azaba agarutse kuri iyi si kwima mu bushobozi n'icyubahiro cyinshi. Ikiganiro cyacu naha tugisoreje uyu munsi, tuzasubira ubutaha dutangira indi sanganyamatsiko. Wari kumwe na Eric Ruhangara. Sezeraho ndagusabira ngo Imana yanjye ibane nawe. Imana ya mahoro iyaguhe, ikurinde, ikomeze kukwigisha gusenga kugira ngo ujye umenye uburyo uzajya uganira nayo. Ibi ndabigusabira mu izina rya Yesu. Amen. Ibyiringiro. Ibyiringiro byiza by'umugisha. Mu buzima bwawe hari ibyuzi. Ibyo ni impita gihe n'indagihe. For igisigaye. Na hazaza. Uko bizamera ntabwo mbizi. None se urashaka guhangana na hazaza nta gushidikanya nta n'ubwoba? Kurikira ikiganiro ibyiringiro by'umugisha kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Ibyiringiro by'umugisha.